turabasuje inshuti bakunzi bicano turabashimiye mwe mwakoze subscribe ku Idembe TV abatarayikora nabo turabasaba gukanda subscribe kugira ngo ibiganiro twaje dukora bizaje bibageraho bitabatindiye nkuko mumaze kubimenyera nge ni Amuri hano kuri kamera turi kumwe n'umugabo w'umurasta umugabo w'umuzicien reka tumuhe umwanya atwibwira. Amahoro n'urukundo, peace and love, la paix, amour, paz y amor, amani na upendo, mu ndimi zose ushobora kuba helping you nizere ko mu ndimi zose amahoro n'urukundo. Amazina yanjye ni Tuti Reggae Man cyangwa se Tuti umugabo ukora reggae. Yes I am. Tuti Reggae Man mwamukunze mu ndirimbo nka Smile, Fasha, Nacyurutimana, Baby na Champion Woman n'izindi nyinshi. Indirimbo nka Champion Woman ni indirimbo yakoreye ejo bundi muri Kenya, yakorana n'umuhanzi uzwi cyane Nazizi. Ese Tuti Reggae Man ibikorwa byo gukora ukagera no muri Kenya ntago bikuvunara? Ntabwo mu by'ukuri bimvuna kubera ko ni umuziki ni ubuzima bwanjye. Navuga ko mu byo naremewe gukora n'umuziki ntashidikanya rwose ndabizi ko ariko biri ku buryo rero kuba aho umuziki byo nkora hanini biri natural. Umuziki ni unjyana nka kuri wabonye ndi Zanzibar muri Zanzibar Reggae Festival, yaba ari festival zo muri Kenya, yaba ari amashow i Burundi. No kuvuga ngo na hano mu Rwanda umuziki ugenda nyine unyereka inzira yawo kuko mukora natural kandi twahuye mu buryo buri natural. Tuti Reggae Man tugusanze hano mu bikorwa bya muzika, turavuga dutirika tumusabe agira icyo atangariza abakunzi b'Idembe TV. Ese Tuti Reggae Man watwemera ukaduha umwanya mutoya? Ntabwo tufata umwanya munini, twemereje duha umwanya muto kugira ngo abakunzi ba Idembe TV nabo bamenye ibikorwa byawe ko bimeze naho bigeze. Yego nta kibazo. Ibikorwa bya muzika aho bigeze ni ibihangano bya buri munsi mbagezaho. Mbashishikariza no kubireba mugakora na subscribe mukanabisupportinga mukabisharinga n'abandi mukabigura aho biri kugurwa online mugasupportinga. Umuziki wawe umuntu yawugura online hehe? Ni ukuvuga ngo kuri Spotify buriya mu rwego rwo kugurisha navuga ko ushobora no iyo ukoresheje indirimbo zanjye ku ma Instagram, kuri Facebook ugashyiraho indirimbo za Tuti, hari uburyo financial uba hari ikintu urimo kumfasha. Iyo urebye imiziki yanjye ya YouTube ukasubscribinga ugasharinga nabwo rwose urimo kufasha. So online imiziki yaba ari kuri YouTube, Spotify, yaba izi platform zose ushobora gusangaho music iriho Mudundo, ahantu hose ushobora kuzibona. Ku mazina ya Tuti Reggae Man nkuko ni Tuti cyangwa se umubare wa kabiri nk'umubare hanyuma n'inyuguti ya ta, ubwo ni kabiri na ta, ubwo ni Tuti hanyuma Reggae Man. Ni nayo mazina nkoresha kuri social media zose, kuri ubasha kugura yaba ari kuri Amazon ushobora kuba Tuti Reggae Man ukabonaho music zanjye and you support. Arakoze cyane. Ni byiza ko waduhuye nawe nk'umuzicien, turagira ngo udufashe ufasha abadukurikiye bamenye reggae ukora cyangwa se reggae. Iyo uvuze reggae wumva iki? Iyo umuntu avuze reggae numva umuziki w'amahoro n'urukundo, umuziki w'ibyiza, umuziki utari uw'ibibi, umuziki urimo inyigisho, umuziki w'abakurambere ndetse natwe kandi n'abazaza. Ni umuziki wa Afurika ukomoka muri Afurika muri rusange. Ni umuziki uri positive. Arakoze cyane. Se reggae tujya tubona ukora reggae ariko tukumva sinzi ukuntu zitandukanye
sinzi ukuntu ubikora ese buriya ziriya ndirimbo zawe za reggae ziba zitandukaniye hehe ko iyo uzumvisha wumvamo harimo akantu k'umwihariko? buri muntu agira umwihariko we kuko n'abantu ubwabo turi imyihariko, niyo mpamvu umuntu ntawe usa n'undi. Urumva n'ibyo umuntu akora dushobora kuba turi gukora ibintu bimwe ariko vibration biri gutange zigatandukana bitewe na nyirabyo n'ubikora. Ni ukuvuga ngo nkora reggae zitandukanye, nshobora gukora roots, nshobora gukora ragamuffin, nshobora gukora dancehall reggae, nshobora gukora ikinimba kivanze na reggae nyarwanda, nabyo bikaba wenda byaba creativity nshyashya. Rimwe na rimwe njya nti ni reggae nimba cyangwa se reggae nyine y'ikinimba arimo umuhamirizo nyarwanda. So ni reggae in general. Rero utubwiye gutyo ngo reggae kinimba, ukatubwira dancehall, raga, niba ari raga, roots, ska, ese ntabwo abantu bapfa kumenya ngo izo reggae zitandukaniye? Turagira ngo dufashe nk'umuzisiye ufasha abakunzi b'Idembe TV basobanukirwe izo ndirimbo cyangwa se izo njyana. Roots na wenda zifite n'amateka uko zagiye ziza, wenda hakabanza nka ska, akaza wenda gukurikiraho wenda reggae isanzwe, akaza kuba wenda byaravuye kuri za rocksteady nanone mbere, hariho gukura kwabyo. Ariko mu by'ukuri reggae ahanini habamo roots. Dufashe nk'urugero wenda nkoresha nk'indirimbo imwe yanjye yitwa Ntakiruta Imana. Ntakiruta Imana ye, Imana niyibikura ahangaha ndi muri roots reggae. Ntakiruta Imana ye, Imana niyo nkuru ye, Imana niyo nkuru ye. Iyo ni roots. Ariko ishobora no kuba ska, n'ubundi ikaba ari nkaho wenda igabanyijemo ibindi bice, kuko wenda ntakiruta Imana Imana niyibikora ntakiruta Imana Imana niyo nkuru ye, Imana niyo nkuru ye. Ibyo aba ari ska. Urabona itandukanye na ya indi ya mbere twakoraga, ahubwo ibaye ubwo bibaye ska. Ariko hakaza kuza wenda dancehall n'izindi nka ragamuffin, aho hashobora kuzamo amagambo yihuse ajya kumera nka hip hop, ajya kumera nka rap, noneho ashobora kuvangwa n'ari soft, wenda aho ushobora gucuranga kuri kindi dajya gucungiza mu rya webepera nenye tenamba tenye nebenche mu cheboka weboke besinda zambede mone byinche gusa nende zabene mono guhita mone wene gwane yagendo mwe gwane megona menye isi Ntakiruta Imana Ntakiruta Imana kuri kindi dajya gucungiza mu rya webepera nenye tenamba tenye. Urumva icyo gihe ugiye muri reggae ariko iza kugira ton isa nk'ikomeye, ushobora gusangamo arizo za ragamuffin, uzazibonamo nka Damian Marley akunda gukoramo izo ndirimbo cyane ubwo bwoko bwa reggae. So umuntu afatanyiriza reggae hamwe. Ariko noneho nitujya nko kuri reggae nimba ariyo creativity yanjye, wenda nakoze muri reggae music ngashyiramo ikinimba. Hari indirimbo hano yitwa Ihogoza, kugira ngo nuvuga ngo Ihogoza nseko nziza yuje urukundo, iyizire zuba rinashe, uragahora n'amata ku ruhumbi, iyizire mukundwa w'iwacu
wabo mfura nziza urukundo rukwiye sana kazuba kakiberi nka mama uruwo gukundwa uburanga bwo mu maso yawe n'umwihariko nukuriye bigaragarira amaso mama uruwo gukundwa. Urumva haba havuyemo reggae ikajya mu kinimba uko twatangiye turi umuhanuzi wa Kenya bahita winjira muri reggae musani wabo mfura nziza. So indi Zanzibar narayikoze mbona n'abantu bakunda umuco nyarwanda barayibyinnye abandi nyine barahagarara barareba mbona ko ibintu nanone by'umuco w'iwacu iyo ubivanze n'iby'amahanga cyangwa se umuco w'ahandi bishobora kubyara ikintu cyiza. Yes, Tuti Reggae Man, ese mu bicurangisho tugira mu muziki uzi gucuranga bingahe? Nzi gukina ubusanzwe nge ndi umuntu wa stage, microphone nibyo bintu byanje icyo gice cyanjye mu by'ukuri microphone. Ariko urumva nk'umunyamuziki ugomba kuba uzi music nka gitari, amapiano, ingoma bishobora kugufasha gukora ama creativity no kubwira abacuranzi ibyo wumva ukeneye. Ariko ncuranga gitari, ncuranga nkubita ingoma, piano gakeya na percussion, nshobora gukora percussion cyane cyane muri mu ndirimbo z'abarasta ahantu bikenera ama drums gusa ya Kinyafurika. Adufasha ukatwereka kuri aya drums ya Kinyafurika uko akoreshwa cyangwa se so gitari ngira ngo twari turimo tuyicurangaho. About it, for every good thing gonna be alright. Raise up this morning, with a raising time, feed the birds, with my mind to stay, singing sweet song, on your deep blue and true, saying, this is my message to you. Ni mu buryo bwo kuririmba bwa Kinyafurika uzabona barasta hari igihe tujya kwihura turi benshi byitwa Nyabingi cyangwa se Nyabingi. Ni ikintu Abanyafurika niyo mpamvu navuze reggae n'abirabura babaye za Jamaica n'abandi baba muri Amerika naho baguma bibuka umuco w'iwacu kandi ingoma burya ni ikintu kiri Nyafurika hose uzagera. Tugana ku musozo turagira ngo ugire ibyo usaba abakunzi b'Idembe TV. Icyo nasaba abakunzi b'Idembe TV ni gukurikira Idembe TV, mugasubscribinga ku Idembe, mukakurikira ibiganiro byiza. Nanabashimira ko muduha n'ibiganiro bitandukanye muduhuza n'abashuti bacu, abafana bacu, abanyagihugu, ibiremwa bigenzi byacu muri rusange. Hanyuma nanababwira gukomeza gukurikira umuziki wa Tuti Reggae Man, mu subscribing kuri YouTube nanone ya Tuti Reggae Man, murebe no kuri Instagram, Facebook, murebe music ya Tuti Reggae Man. Amahoro n'urukundo rapera mu peace and love, amani na upendo, paz y amor. Ja Rastafari. Urakoze cyane.